twongeye kubasuhuza abakunzi b'Isaro TV. Nk'uko bimenyereye, tumaze kugirana ibiganiro byinshi byinshi cyane, kandi nizera ko ibyo twagiye tuganira hari aho byagiye bibavana ndetse ari naho bimaze kubageza mu mibanire yanyu n'abandi. Uyu munsi rero tugiye kuganira nawe ku bintu by'urukundo nk'uko mubimenyereye. Iyi ni Isaro TV nk'uko bisanzwe mu biganiro bya hano ku Isaro TV biba muri kumwe nanjye Bora. Tukwibutsa gukora subscribe, utarakora subscribe, ndetse iyo nzogera byegeranye ugahita tuyikandaho kugira ngo ibiganiro byacu ubibone umunsi ku munsi kandi ubibonere igihe ako kanya tukimara kubishyiraho. Dukomeza gushimira cyane abantu bari bakomeza kudukurikirana, haba aba diaspora ndetse n'abanyarwanda ndetse n'abandi n'abaturanyi bo mu bindi bihugu. Dukomeza kubashimira cyane ko mukomeje kutugaragariza ko mudukurikirana muri benshi. Tukwibutsa kuduha like niba ikiganiro cyacu wagikunze, ndetse muri comment inyunganizi turazikeneye kugira ngo dukomeze gukora ibyo mwifuza kandi byiza. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bishobora kukwereka cyangwa se bishobora kukwemeza neza ko umuntu muri kumwe mu rukundo nta hantu muhuriye rwose. Ugomba kwicira izindi zira n'umubonaho bino bimenyetso, n'umubonaho iyi mico iyi 15 tugiye kukubwira. Nuramukumubonye iyi mico uko ari 15 ngiye kukubwira aha ngaha, uzahita umenya ko uyu muntu nta hantu muhuriye mu rukundo, nta nubwo ari n'uwawe rwose. Wicira izindi nzira, ushakire ahandi, kuko ibi bintu ngiye kukwereka birakugaragariza neza ko uyu muntu muri gukundana yaba ari umukobwa cyangwa yase yaba ari umuhungu, ari umuntu rwose wifitiye izindi gahunda, ntago ari mu rukundo rwanyu. Ikintu cya mbere kizakugaragariza ko uyu muntu muri kumwe mu rukundo rwose atari uwawe, cyangwa se ugomba kumenya ko ugomba kwicira izindi zira nta hantu muhuriye, mutazanahuza habe namba. Ikintu cya mbere, ntagaha agaciro ibintu muri rusange. Urugero aha ngaha nshatse kuguha ni uruhe? Reka tuvuge ko wenda ufite gahunda se cyangwa se mwahanye gahunda, ugasanga nta mwanya nta gaciro yahaye ya gahunda mwahanye, ya gahunda mwe mufitanye nta gaciro yayihaye. Hari aho ngaho nyine kuko wabimubwiye ahita aterera iyo ngiyo, yumva ko nyine gahunda niba ihari irahari, ariko wajya gusanga ugasanga ya gahunda mwe mufitanye yayishe nta nubwo yigeze ayikurikiza. Aha ngaha rero nubona uwo mukundana nta gaciro aha ibintu, ni umuntu uri aho ngaho, ni umuntu utagira ikintu yitaho mu rukundo rwanyu, uzahita umenya ko uyu muntu rwose ntago muri kumwe, ntago muri mu murongo umwe, uzahita wicira izindi nzira kuko urukundo rwanyu nkubwije ukuri rwose ruri hasi, cyangwa se ari kukumarira umwanya, ari no kukumarira umwanya. Ikindi kintu cya kabiri kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo nta hantu muhuriye, cyangwa se umubano wanyu rwose ari mukeya cyane, ugomba no guhita wicira izindi nzira, ugomba no gushakira ahandi. Ntagakunda kugutega amatwi. Aha ngaha ndavuga kugutega amatwi ni urugero, ushobora kuba mwagiranye wenda ikibazo ni urugero, ugasanga wenda wamukoreye nk'ikosa, uragerageza urashaka uburyo ubwabwo bwose wamusabamo imbabazi, cyangwa se urashaka kumusobanura n'ukuntu kugira ngo iryo kosa ribe icyabiteye, ugasanga nta mwanya ntabyo akeneye kumva, ntagashaka kugutega amatwi. Ari aho ngaho nyine ntagakeneye kubyumva rwose ibyo uri kumubwira, ugasanga uri kumuhamagara ntabwo no kukwitaba, cyangwa se niba ugerageje no gutangira kumubwira ikiganiro ukuntu byagenze, ushaka kumwumvisha ko iryo kosa ryabayeho atari we byaturutse, ugasanga nta mwanya ntagashaka kugutega amatwi. Uyu muntu rero n'umubona iki kimenyetso, uzamenye ko atari uwawe, uzamenye ko ugomba kwicira izindi nzira, uzamenye ko nta hantu muhuriye rwose, ugomba gushakira ahandi. Ikindi kintu cya gatatu kizakwereka ko uyu muntu muri kumwe mu rukundo nta hantu muhuriye cyangwa se atari uwawe, uko nabyita, ntagakunda kukwereka ko uri uw'agaciro, ntagakugaragariza ko uri uw'agaciro imbere yiwe. Aragufata nyine nk'umuntu usanzwe, aragufata nka za nshuti ze bahorana, aragufata uko akubonye gutyo nyine, ntago aguha agaciro, ntago akunda kubikwereka ko uri uw'agaciro. Urugero naguha wenda, reka tuvuge ko muri mu nshuti ze, ni urugero mwahuye n'inshuti ze, ntago ashobora kugupresenta ngo avuge ngo uyu ni girlfriend wanjye cyangwa se uyu ni boyfriend wanjye. Hari aho ngaho aragufata agire nk'umuntu usanzwe, ni na za brag ari gutera abandi, nawe nizo muri gutera, ntago ari kukwitwara nk'umuntu w'agaciro imbere ye. Rero niba uwo muri kumwe mu rukundo ubona ataguha agaciro, atakwitwaraho nk'uwaho uri uw'agaciro, atakwereka ko uri uw'agaciro imbere ye, menya ko uwo muntu atari uwawe, menya ko ugomba gushakira ahandi.
ikindi kintu cyakane gishobora kukwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atagukeneye rwose atanashaka sinzi ukuntu nabyita atari uwawe ikintu cyabikugaragariza ntagakwereka ko agukeneye ntago ahangaha ndavuga kuba kutabikwereka ni iki araho niba wenda se umaze igihe utanamuvugisha ntago nawe yaguhamagara niba se wenda wagize ikibazo runaka mwari mufitanye gahunda n'urugero ugize ikibazo runaka nta kintu bimutwaye nta n'ikintu bihinduye nta n'ubwo ashatse kumenya impamvu ibyo ngibyo bitabayeho ahangaha umuntu uzakwereka ikimenyetso cyo kukwereka ko atagukeneye mu buzima bwe uzahita umenya ko uyu muntu rwose mu rukundo ibyo murimo mu rukundo rwanyu muri guhanyanyaza ntabwo urukundo rwanyu rushikamye yageze abicira ahandi cyangwa se uruhagarike kuko uyu muntu kugaragariza ko atagukeneye mu buzima bwe ndumva nta hantu yakugeza mu rukundo rwose ikindi kintu cya gatanu kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe ugomba no kwicira izindi nzira we ubwe abazi neza ko ari wowe umukeneye kuruta uko yagukenera ahangaha ndabivuga gute n'urugero reka tuvuge ko utigeze umuhamagara umunsi wose nawe ntiyaguhamagara reka tuvuge ko wenda se yanaguhamagaye rimwe ntumunamwitabe ubwo azategereza wongere umuhamagare ahangaha azajya akwereka ko umukeneye we nyamara atanagukeneye ahangaha uzajya ubona kenshi na kenshi ariwe ukunda kumuhamagara uzajya ubona kenshi na kenshi ariwe umuhereza gahunda zo guhura zo kubonana rero nubona umukunzi wakwereka ko umukeneye kuruta uko yagukenera uzahita umenya ko uwo muntu rwose nta kigenda uzahita wigira mu rundi rukundo ikindi kintu cya gatandatu kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo rwose urukundo rwanyu cyangwa se ibyanyu bibiri birimo akantu ndavuga ngo urukundo rwanyu rurimo intege nkeya uyu muntu nukimubonaho uzahita umenya ko atari uwawe ahangaha nta ejo hazaza hanyu ntago muhatekereza kuvuga ngo ntagatekereza ejo hazaza hanyu ugasanga ni wowe uri aho ngo umubaza ese buriya tubigenje gutya ntago ejo hazaza hacu twaba heza ugasanga nari igitekerezo abifiteho nta n'ubwo ajya atekereza kuri kubwiraho nta n'ubwo rwose ari umuntu uri sinzi ukuntu nabyita niba ubona uwo muri kumwe nta ejo hazaza atekereza umenya ko uwo muntu ugomba kumureka ugashakira izindi nzira rwose ikindi kintu cya karindwi kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe ugomba no kwishakira izindi nzira iyo akubabaje nta n'ubwo yagusaba imbabazi ahangaha arakubabaza akabona ni nk'ibintu bisanzwe n'urugero yenda gukoreye ikosa ugasanga ntabwo ushobora kuguhamagara nkagusaba imbabazi abizi neza ko ari n'ikosa kandi abizi neza ko byanakubabaje rero niba ubona umuntu muri kumwe mu rukundo akubabaza akabifata nk'ibintu bisanzwe menya ko uyu muntu rwose nta hantu heza nta ejo hazaza hanyu ntago ari uwawe ejo hazaza hanyu ntabwo hashobora gutera imbere ikindi kintu cya munani kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo rwose atari uwo ugomba kwishyira inzira muhorana intonganya ugasanga urukundo rwanyu ntabwo icyumweru gishobora gushira mudatonganye ugasanga muratongana imyanya n'uguhora mutongana n'uguhoramo urukundo rumeze gutyo rwagera he urukundo rumeze gutyo rwagera ku ki niba ubona rero we n'umukunzi we muhora mutongana menya neza ko aho bituruka aho ngaho biri kuva niho hazakwereka ko umukunzi wawe uwo muri kumwe mu rukundo atari uwawe ndetse ugomba no kwishakira ahandi kuko uwo muntu ntabwo aba ari uwawe pe kubwize nk'ukuri kuko nta kuntu waba ukundana n'umuntu ngo muhore mutongana nta hantu byazabageza rero niba ubona umukunzi wawe akunaniye cyangwa se muhora mutongana biturutse kuri we cyangwa se niba byaturuka kuri wowe akaba adashobora ko mwicara hasi ngo mubirangize menya ko uwo mukunzi atari uwawe menya ko ugomba kwishakira ahantu ugomba kwicira izindi nzira ikindi kintu cya cumi gishobora kwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe ugomba kwishakira ahandi cyangwa se ugomba kwimenyera ibyawe umuntu ntagakubaha umuntu utakubaha koko utambeshye mu rukundo umuntu utakubaha urumva ari umuntu wawe urumva bimeze gute ahangaha ni urugero reka tuvuge ko ari umukobwa ni urugero se mwasohotse cyangwa se muri kumwe n'inshuti zanyu ugasanga ari kugutera imigeri ugasanga ibintu uri kumubwira ntabwo ari kubyumva nyine wamubura ushobora kumubwira ati jiri wakoze ibingibi agahita akwereka ko rwose yanagusuzuguye cyane n'urugero wenda ku muhungu nanone wa muhungu we niba umukobwa muri kumwe mwasohokeye ahantu muri inshuti nyinshi mwicaye ahantu uri kumukorakora nk'aho
ntuba wamwubashye niba rero ari inshuti yawe ukaba utamwubashye uwo muntu koko ahangaha rero umuntu utakubaha mu rukundo nta nubwo urukundo rwanyu rwatera imbere niba ubona umuntu muri kumwe mu rukundo atakubaha wa musore we wankumiwe uyu ntagari wawe urukundo rwanyu ntago rurimo neza gerageza ushaka ahandi gerageza umenye ukuntu byitwaramo ikindi kintu cya cumi na rimwe ugomba kureberaho cyangwa se cyakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe ugomba kwicira izindi nzira igihe kiragera ukumva wariyubuze ahangaha ku buryo umuntu akubaza ngo ese ufite boyfriend ukabura nk'ikintu umusubiza cyangwa se ufite girlfriend ukabura ikintu umusubiza ahangaha ushobora kugese ko duheruka ufite umukunzi ibyanyu bimeze gute ahandi umuntu umureba ukabura ikintu umusubiza kuko nta gaciro aguha ntimuhamagarana ntaki ukasanga wabuze mbese ntuzi nawe ahuri ntuzi niba ufite umukunzi cyangwa ntawe ufite bitewe n'uko ntagakwereka ko muri kumwe ntagakwereka ko muri intaci ahangaha rero nubona rero nugera igihe ukumva waribuze mu rukundo ukumva rwose ntuzi uruhande uherereyemo uzahita umenya ko uwo mukunzi atari uwawe uzahita umenya ko ugomba no kwishakira izindi nzira uzahita umenya ko ugomba kujya kurwaye iruhande ikindi kintu cya cumi na kabiri kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe rwose nta hantu muhuriye ahangaha aguca inyuma kenshi cyane gashoboka ushobora kumufata umunsi wa mbere aguca inyuma n'urugero afite boyfriend wundi cyangwa se afite girlfriend wundi ukamubaza ibingibi n'ibiki akakusobanurira nyuma ukongera ukamufata ukamufata nk'inshuro zirenze zingahe ese wa mukobwa we wa musore we niba inshuti yawe umukunzi wawe umufata inshuro nyinshi cyane yaguca inyuma uwo muntu urumva ari uwawe uwo muntu urumva muri kumwe mu rukundo urumva bimeze neza ahangaha iki kimenyetso nizere ko cyakwereka neza ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe rwose ugomba no kumuha umwanya ukikorera ibyawe ikindi kintu cya cumi na gatatu kizakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo rwose nta hantu muhuriye atanagutekereza atari n'inshuti yawe niko nabyita nta bihe byiza mugirana niba se udafata igihe cyose ari intonganya mu rukundo rwanyu niba iyo muvuganye muba muri gusubiramo ibintu byahise bibi mwagiye mupfa niba nta mwanya arafata ngo akujyane ahantu mwicare muganire muri ku rukundo rwanyu uwo muntu urwo rukundo urarwumva gute iki ni ikimenyetso rero cyakwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo rwose atari uwawe ishakira izindi nzira yashaka undi se cyangwa uba ubyihoreye uzabisubire mu rukundo wabonye umukunzi ugukunda bya nyabyo niba nta bihe byiza mugirana menya ko uyu mukunzi wawe yifitiye izindi nzira yifitiye ibindi arimo ikindi kintu kizakwereka ko umukunzi wawe cyangwa umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe iyo muri kumwe uba ushaka kwigira nk'aho uri uwundi muntu ugashaka kwitwara nk'aho utari girlfriend we cyangwa utari boyfriend we kuko bitewe n'ibihe mubanyemo bitewe n'uko ushobora kumwitwaraho girlfriend cyangwa boyfriend akamera nk'aho bikagaragara nk'aho se we ntashobora kubifiringa ahangaha rero nuba wageze muri iki gihe uzamenye ko nta mukunzi ufite urukundo rwawe rwose wapfa ahangaha iki kimenyetso kizagufasha kwereka ko ugomba kwishakira izindi nzira ikindi kintu ari nacyo cya nyuma kizakwereka ko umukunzi wawe uwo muri kumwe mu rukundo atari umuntu ugomba kwizera mu rukundo ntago navuga ngo iki aritinya kuvuga ngo aritinya ni nko kuvuga ngo niba muri kumwe niba mwajyanye nk'ahantu aba yumva atari proud yawe aba yumva atari umuntu mbese ntago aba yumva ko yaba ari kumwe nawe wa musore we wa mukobwa we niba ubona ibimenyetso twakubwiye haruguru biri kuranga umuntu muri kumwe mu rukundo icira izindi nzira wishakira ahandi kuko uyu ntabwo ari umuntu mwabana mu rukundo ndetse uyu muntu n'ikintu yakugezeho mu rukundo dukomeje kubashimira cyane bakunze ibisaro tv dukomeje kubashimira tubikuye ku mutima uburyo mukomeza kutugaragariza ko mudukurikirana tukwibutsa gukomeza gukora subscribe utarayikora ndetse like yawe turayikeneye kugira ngo tujye tubona ko ibiganiro byacu babikunze murakoze cyane turabakunda cyane Thank you.